ushaka kuringaniza imiterere yawe, dufite produit zagufasha. Urashaka kugabanya ibiro, kongera ikibuno aribyo bita nyashi, cyangwa ushaka kugira munda zero, ndetse n'abagabo bashaka kongera ingano y'igitsina, izi produit zagufasha kandi mu gihe gito. Duhamagare cyangwa twandikire kuri WhatsApp kuri 0788 45 42 66. Mu mateka yacu nago turatsindwa match ya mbere yo Rayon Sport, tugeze no guhura nayo dufite ikipe yageze mu division, ariko ntekereza yuko yagiyirira, sibyo? Ahubwo ikimbabaje ni kimwe, nuko mugiye kubona ubwambure bwa Rayon Sport ubundi yabashukaga. Tugiye kuyambika ubusa ku karubanda muyirebe. Twebwe rero twe dushaka ni kuyambura ubusa mukayibona neza muri noir blanc, kuko ubu ngufitemo ibibara bya quadre chrome iragenda ibashukashuka. Utoshaka tuyibereke neza muyibona, nta bintu bya car separation byinshi mugomba. Ni kan uyu ni wa wundi ngo ntuza asombe apombe ni barapombe yananiwe yashize simune yambara nimero 10 ya nyirugona kuyobara babeshi kuna kirudaho na makora ma uri shibubu ni we muntu wanje muzima